rwasa inda nini, ati inda nini muyime rwose amatwi, ati yo irabeshya irateranya, ati muyime rwose amatwi. Gusa rero iyo nda nini yaririmbaga byari bigifite n'uruvugiro ku ngoma ya MRNDCD, u Rwanda rutararushaho kugusha ishyano ngo ruyogozwe n'inda nyango, inda mpyisi ya FPR-DMI n'ishami ritindi yashibutse rya RNC-DMI naryo tujya tuvuga, tuzana kuvuga uno munsi. Ati inda nini irabeshya, iti dukora ibi ngibi byaze kitwarira. Ati kuvuga rero ko inda nini n'ikinyoma ruba rugeretse. Ariko rero muri kino gihe nk'uko tugiye kubona muri kino kiganiro bitangiye kugorana kubeshya no kwiba, bitangiye rwose kubeshya. Hari abaciye umugani ngo iyo ikinyoma gifashe ascenseur lift yihuta, ukuri ko kwifatira esikariye ingazi, urugendo rw'ukuri rugafata igihe kirekire, ariko amaherezo ukuri kwazamutse buhoro kugera iyo kugomba kujya kwemye, naho cya kinyuma cyagezeyo cyihuta, kikaba cyatangiye kumanuka gukonkoboka kibinze umurizo cyubitse umutwe. radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC, turi kuwa mbere tariki ya 30 Ukwakira umwaka w'ibihumbi 2017. dufite saa 11 z'amanywa n'iminota 6 isaha ya Washington DC, saa 5 z'ijoro n'iminota 6 isaha ya Kigali, saa 4 z'ijoro isaha n'iminota 7 isaha ya Bruxelles, Paris na Geneve, saa 3 z'ijoro n'iminota 7 isaha ya London, tukagira na saa 4 z'ijoro n'iminota 7 isaha ya Helsinki muri Finland. Ikiganiro twabateguriye uno munsi gifite ino nyito P5 cyangwa P5 mu muhengeri na FPR-DMI ku gitutu gikomeye, igice cya gatatu, kuko nk'uko mubyibuka kuwa mbere ushize tariki ya 23 twavuze twaganiriye kuri iyo nyito igice cya kabiri cyakurikiraga birumvikana icya mbere. Muri kino gice rero cya gatatu P5 P5 mu muhengeri na FPR-DMI ku gitutu gikomeye, muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ndabashuhuje inshuti za radiyo ishakwe. Muri kumwe kandi na Bwana Jonathan Musonera, amwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba n'umunyamabanga mukuru wungirije w'iryo shyaka. Muvandimwe Jonathan, reka ngo ufungure mikoro, nanjye kuvuga ngo vuga kandi mikoro yawe ntarayifungurira, reka none nyifungure. Ndayifunguye, nagira ngo noneho niba uriho unyumva ufata ijambo usuhuze abakunzi baradishaka, noneho tubone gutangira. Uranyumva neza Jonathan? Ndakumva neza muvandimwe Joseph, ndakumva niba nawe unyumva neza. Ndakumva neza rwose. Ndakuramukije rwose Joseph, ndakuramukije. Amahoro. Turashima Imana cyane, nizere ko nawe uri amahoro. Natwe turaho turashimira Imana. Ubwo rero reka nsuhuze abakunzi bacu, kandi mbere y'uko mbasuhuza mbanze nyine ngushimira ibiganiro byiza dutegurira n'uyu mwanya ukomeye ufata wo kugira ngo tubashe kuganirira abakunzi bacu n'abanyarwanda muri rusange, kugira ngo tubagezeho bimwe ku birebana n'imibereho cyangwa se ubuzima bw'abanyarwanda muri politiki uko bumeze, ndetse twerekane n'uburyo ibinyoma bigenda bikoreshwa cyangwa byagiye bikoreshwa mu gusenya umuryango nyarwanda, bikaza kutuviramo ibibazo by'ubwicanyi bya jenoside n'ibindi byaha by'intambara. Ibi byose rero bikaba bituruka ku ngaruka y'ikinyoma, ubwicanyi n'ubujura. Nkaba rero nsuhuza abakunzi bacu bakunze kudutega amatwi no kuduha inama ngo baze bongere begere radiyo, twungurane ibitekerezo, kandi inama zabo turazikeneye cyane. Amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe mu kiganiro. Murakoze. Ndagushimiye Jonathan, ndagushimiye cyane.
natangiye kino kiganiro mbivuga ko wa mbere tariki ya 23 za kuno kwezi kwa 10 turimo twabagejejeho ikiganiro twari twahaye inyito P5 P5 mu muhengeri na FPDMI ku gitutu gikomeye igice cya kabiri. Muri kano kanya rero nkuko maze kubabwira tugiye gukomeza igice cya gatatu cy'icyo kiganiro P5 P5 mu muhengeri na FPDMI mu gitutu ku gitutu gikomeye. Tukaba turi bwifashishe ahanini amajambo no kuvuga discours ebyiri, amajambo abiri, discours ebyiri ashimangira ko urwishe P5, urwishe P5 rutasize rwose na FPDMI. ni ukubishimangira kuko no mu biganiro bishize twari twabivuze, twagiye twerekana ibintu byinshi cyane byerekana nyine ko ubwato bwamenetse ku mugani w'umwe mu bitandukanije na RNCDMI. ni ukuvuga aha ngaha ndashaka kuvuga uwitwa Pacifique twihangane niba avuze ati ubwato bwaramenetse. natwe Jonathan ngira ngo uribuka ko twari twarakoresheje amagambo ndetse amwe nayakoreshe ndi kumwe na mugenzi wacu Dr. Theogene Rudasingwa, aho twavuga tuti ni ubwato budafite busora, budafite campus, bugenda bwongera. none harimo ababuvuyemo bavuga bati bwaramenetse. tugiye kubireba kuko ibyo twavuze umwaka wose tukiri muri New RNC, tuvugira kuri radio Ihuriro, ibyo twakomeje gusobanura turi kuri radio Ishakwe, ndetse duhere no ku ijambo rikomeye ryo ku itariki ya 23 z'ukwa kane umwaka wa 2016, hashigaje amezi 3 ngo dutandukane neza ijambo rya Dr. Theogene Rudasingwa. tuzagenda tugarukaho kenshi. mu by'ukuri yakoraga diagnostic, mbese ni n'umuganga yakoze diagnostic ikomeye cyane nk'umunyapolitike y'uko ihuriro ryari rimeze, avuga ati nyabuna bantu twashinze ihuriro, ryahari mu nama y'abashinze ihuriro, ati dutabare n'ibitabo ibyo biraba umwaku. atanga scenario enye, harimo iya divorce. gusa rero icyo abo ngabo bariho bashimuta ihuriro nyine bari barekereje kuva mbere dukora cyane, barekereje bariho bareba ukuntu bazarishimuta, bo nyine iyo divorce nayo ntabwo yabakanze. mu by'ukuri yaje kuba, none rero yavuzwe biratashye nk'uko twavuze ko ibintu bizakomeza kugenda nayo nk'uko tutahumye kubyerekana. tunanyomoza ikinyoma cyari cyavuzwe Jonathan, nagira ngo rwose nabyo wenda uza kubibyibutsa, ikinyoma cy'uko ngo twari duhunze amatora, ngo twari no ku nzira ijya i Kigali. ibinyoma nk'ibyo ngibyo nyine niyo mpamvu natangiye ikiganiro mvuga ngo ikinyoma iyo gifashe ascenseur, iyo gifashe lift, kigerayo kare, ariko ukuri kwafashe ingazi, kwafashe za escalier, kukagerayo gutinze ariko kukagerayo kwemye, mu gihe ikinyoma kiba cyagaragaye gitangiye ahubwo gukonkoboka, kimanuka ascenseur ahubwo giye yihanuka, kiba cyatangiye ibyo ngibyo nyine. nibyo niyo yashusho natanze tugitangira ijambo. rero turi butangireho ni irya Kagame wa FPDMI, ijambo aherutse kuvuga mu rurimi rw'icyongereza. yarivuze mu rurimi rw'icyongereza ku wa gatanu tariki ya 27 z'ukwezi kwa 10 2017, mu muhango wo kwizihiza isabukuru ya 21 ya Unity Club intwara mu rumuri, association ya Jeannette Nyiramongi umudamu we. ibyo byaberaga nyine muri Kigali Convention Center, dore ko ariyo basigaye berekana cyane nyine ngo niyo majyambere, n'iryo herezo, n'iryo juru ry'u Rwanda n'abanyarwanda. niyo 2020 mbese isigaye Kigali Convention Center. niho rero niyo nama iyo nama niho yabereye n'umuhango wo kwisoza nyine wabaye muri iryo jambo no kwiyakira, byabereye aho muri Kigali Convention Center. turaza rero kwifashisha iryo jambo. ntabwo mu by'ukuri Kagame nyine yarivuze mu bihe bibi, nk'iyo ari mu bihe bibi akambije agahanga,
asuhuza imitima, avuga amagambo acurikiranye, akora interuro ntazirangize, ubona mu yandi magambo amerewe nabi, atazi n'iyari ariho yinuba nyine yigize victim, avuga ati abazungu bandembeje, ati abazungu ni abantu babi bahora bambaza. Turaza kugera ku ntabwo byose tubivuga muri kino kiganiro, tuzagenda tugaruka kuri bimwe na bimwe. Uyu munsi turaza kugaruka ku kibazo cy'amatora gikomeje kumubera ibamba, dore ko yakoresheje amatora ku mbaraga, agahindura itegeko nshinga mu kwa munani. Birumvikana amaze no gutesha agaciro abandi bagerageza kwiyamamaza, ndetse na nyuma akaza kubaboha. Ayo matora nyine atsindira kuri 98% hafi aho ngaho, isi yose irakwenura, ariko akavuga ngo ntacyo, ndetse akaba akomeje kwijujuta. Ijambo rya Paul Kagame yo turarivugaho gatoya, cyane cyane aho yavuze kuri ayo matora n'inama yagiriwe n'abo bazungu, abo bita ba European n'abandi nkabo, ngo bamwohereje n'inshuti, ndetse na za guverinoma zohereza abantu kuza kumubwira ngo gukora nka Putin. Turaza kubibona mu kanya, Jonathan. Ijambo rindi rya kabiri turi bwifashishe ni ryasomwe, kuko Kagame we ahenshi nubwo haba harimo n'abamuteguriye ntasoma ibyinshi. Ayo marangamutima ye ayavuga nyine yireba mu kirere, kandi ubona yari yazanye urupapuro rwanditseho discours ntayikurikize. Ariko rero Ali Abdul Karim wo muri RNC-DMI we yasomye rwose mu kinyarwanda bimugoye, nawe bimuvunnye nawe, nk'uko tuza kubyumva nyine muri iryo jambo rye mu gice cya kabiri. Yasomye mu kinyarwanda, asoma rwose, aranabyivugira ko yari asoma. Ni ukuvuga ku itariki ya 29 z'ukwa 10 tariki uno mwaka turimo nyine, ku cyumweru ni hari ejo. Ibyo byabaye ejo, mu gihe ibyo byo kwa Kagame hari hashize iminsi bibaye no kuwa gatanu. Aza nyine kuvuga ko ivirirana hemorrhage bleeding rikomeje muri RNC-DMI. Bararyemera, noneho ntibajya muri bya bindi bya nta gikuba cyacitse nk'uko byagenze abamambre fondateur bane bose ku 9 bari basigaye, kuko umwe yari yarishwe ari we Colonel Karegeya. Bane bose bagiye baza gufata ngo kuvuga amagambo ngo nta gikuba cyacitse. None ejo bundi haretse kugenda abantu bagera kuri 4 muri Afurika y'Epfo mu karere bakomeza kuryuma, ariko nk'uko nyine aza kubivuga mugenzi wacu Ali Abdul Karim Janvier mwe ni muzehe n'andi mazina, nk'uko akaza kubivuga ku buryo officiel, kuko aravuga ati ibi mbivuze nk'ushinzwe itumanaho muri RNC ishaje, RNC-DMI. Ati mbivuze nabivuganye na bagenzi banjye, nyine bambwira kuza gukora itangazo. Ni itangazo rero turaza kumva iryo tangazo. Muraza kwihangana n'iminota igera kuri 16 twashatse kubumvisha iryo jambo ryose, kugira ngo nyine abagiye badukurikira muri ibyo biganiro nagiye mvuga tumaze gutandukana bumve neza ku ibyo twavuze nyine bibaye ko, ndetse nuko kuvuga ngo nta gikuba cyacitse noneho batakigira amajyo bisigaye bibagoye. Kandi rero biracyanaza, nk'uko twabiteganyije, nk'uko twabivuze, nk'uko n'abariho bavamo nabo babivuga. Iyo bleeding hemorrhage irakomeje. Jonathan Musonera rero nagira ngo niba wumvise neza ibyo bintu bibiri twasezeranye kuza kuganiriza abakunzi ba Radio Ishakwe, niba wenda nta kindi ushaka kongeraho nyine umbwire, noneho tube twatangira kuri iyo ngingo ya mbere, tuvuga kuri Paul Kagame n'amarangamutima ye n'ukuntu nyine ababajwe cyane n'igitutu kimuriho. Nk'uko nyine twatangiye tubivuga, ntabwo ari P5 gusa na RNC imwe mu nkingi za mwamba za P5 ifite ingorane. N'ubwato nabwo burabungera, ntibufite busore. Ubwato bwa MND bwa FPR-DMI, nari mvuze MND CDR nayo yiyometse kuri ubwo bwato
buriho ubwo bwamenetse ku mugani wa Pacifique twihangane MNDCDR nayo ibwiyometseho, bityo urumva ko nayo ingorane izirimo. Jonathan, ijambo ni ryawe. urakoze muvandimwe Joseph kuri iyo introduction utanze. Koko nk'uko twabivuganye dutegura iki kiganiro, izo ngingo ebyiri ni ingingo zikomeye, cyane cyane ko ari ingingo zikubiyemo ibintu byinshi twagiye tugaragaza mu itandukana ryacu muri disikuru ya Dr Theogene Rudasingwa wari uyoboye ihuriro tukiri hamwe. Harimo ya mahitamo ane nk'uko byagiye bigaragara mu byo twagiye tuvuga kuri radiyo. Ikinyoma mu by'ukuri nicyo twagiye tugaragaza ko kubakira buri gihe ku kinyoma byanze bikunze amaherezo kirasenyuka. Usanga rero mu by'ukuri ibi bintu n'iki ngiki bita P5 itakiri na P5 ari P4 nabyo tuza no kugarukaho. Nugira akanya waza kureba no mu itangazo ryasinywe na Joseph Bukeye ku itariki 24 z'ukwa 10 2017, ni ukuvuga mu cyumweru gishize, aho bakiyita P5 cyangwa se P5 kandi harimo ishyaka rimwe ryavuyemo rya PS Imberakuri, ariko bakaguma ku kinyoma cyo kubeshya no kwereka abantu ko bakiri hamwe kandi baranabyiyandikiye nabo ubwabo. Ngira ngo no muri iryo jambo rya Ali Abdul Karim mu kinyoma gikomeye aracyavuga P5 cyangwa P5. Ibi rero niko yabigenje rwose mu kiganiro cya Jean Paul igihe ni iki cyo kuwa gatanu ushize, kuwa gatanu tariki ya 27, niko rwose mu kiganiro igihe ni iki cya Jean Paul niko yavuze rwose mu musozo avuga ko ibintu bimeze neza bihabanye cyane n'ibyo yavuze ejo ku cyumweru hashize iminsi ibiri gusa, aho yaranavuze ngo ibintu bimeze neza ngo baraho baragumye na P5 itariho mu by'ukuri nk'uko bivuze Jonathan. Nagira ngo mbigukonfirme, ntabwo ndi bubizane kuko iyo disikuru ni ndende bihagije, wenda tuzazana ako ka audio ikindi gihe. Yarabivuze kuwa gatanu, ntabwo ari ngombwa ko wenda tubivugaho, gusa nagira ngo nibutse ukuntu ibyo binyoma bigenda bizurungutana. Nibyo twerekana imikorere mu by'ukuri ya RNC ishaje, iyo RNC ya Kayumba na DMI bakoresha ikinyoma nk'icya FPR-DMI, kuko urebye itandukana ryacu nabo ni iki kinyoma n'iterabwoba byubakiye ku mutwe mutoya w'abatutsi b'abasirikare, ndetse bari banagizwe cyane n'abakoreraga Kigali banamaze gutahwa already. Harimo nyine abari bagize etat major ya Kayumba. Aha rero uribuka Joseph ko bavugaga ngo nta gikuba cyacitse ngo abantu batatu bagiye, kandi ndetse ko banabeshyaga nyine ntitwari na batatu gusa, twari benshi bari banarenze nawe. Ariko ikibazo ni uko harimo igikuba gicika ari uko hagiye bangahe cyangwa se hapfuye bangahe. Aha naho noneho byabananiye. Kuwa gatanu bavuga ko nta gikuba cyacitse, nta kibazo gihari. None Ari Abdul Karim ejo araboroga, ni Ari cyangwa se Dick cyangwa se Janvier, ubwo wenda twumva bazahita mwize, kuko ibi nabyo ni ikinyoma gishingiye no kutavuga izina ry'umuntu bwite, ngo abe avuga izina rimuranga, ahora ahindagura amazina kuri radiyo itahuka no mu buzima bwe. Ibyo nabyo kandi uwo ngo niwe muvugizi wa RNC ishaje. Ibi rero tuvuga cyane biba byubakiye mu kinyoma, byubakiye mu nda nini, byubakiye mu bwicanyi. Ibi nibyo byubatse Kagame na DMI,
ni nabyo barimo bubakisha muri RNC BMI ya Kayumba, kubeshya, guhora buri gihe ibintu byabo byose bishingiye ku kinyoma, badashobora kugaragaza ukuri ko bafite ikibazo banashake umuti. Ugasanga hano baravuga ubu hariya barivuguruza, ari nabyo by'ibingibi byo gutinya kugaragaza ko P5 yamaze kugira ibibazo kubera imikorere ishingiye ku kinyoma no kubeshyana. Ugasanga barakiyita P5 kandi baramaze no kumenya ko hari ishyaka rimwe ryavuyemo binanditse biri hanze. Nkaba rero Joseph wenda naguha umwanya ugakomeza ikiganiro. Icyo nashaka kugaragaza gusa ni uko kuba uri muri opozisiyo urwanya Kagame na BMI n'agatsiko k'abanyabinyoma n'abicanyi b'ibisambo, noneho no muri opozisiyo kubaka ikinyoma n'ubusambo no kugira inda nini, ibi nabyo ni ibintu dukwiye kwamagana, kuko opozisiyo ntikwiye kumera ityo. Opozisiyo ikwiye kwiyopoza kuri ibyo ngibyo FPR BMI ikoresha. Urakoze Joseph. Ndagushimiye Jonathan. Mbere yo kugira ngo tujye ku iryo jambo nyine twateganyije mu mwanya wa kabiri, iryo jambo rya Ali Abdul Karim, aho yagerageza guhumuriza abayoboke bandi basigaye ba RNC, ihuriro nyarwanda, RNC DMI, RNC ishaje. Mbere yo kugira ngo tugere kuri iryo jambo rye, reka twongere tugaruke gatoya ku ijambo rya Paul Kagame. Ijambo naryo ryari ryuzuyemo amaganya menshi, ijambo mu by'ukuri yinuba ngo amatora uko yagenze, ano matora arangiye ngo n'ubundi ntibayashakaga. Hari muri iryo jambo rye nyine, ijambo atangira agira ati yishimira, atangira amwenyura rwose, amwenyura ati ndishimye kubera ko Unity Club ubu ituma imbere yanjye mvugisha ababaye abaminisitiri bagera kuri 200 bagiye bajya muri za guverinoma zinyuranye. Ati mu gihe ubusanzwe mu kazi gasanzwe mba ndi kumwe n'abaminisitiri bagera kuri 15, 20 cyangwa 25. Aha rwose nibutse ko yamwenyuraga akaba yanahawe n'amashyi. Ati rero tugeze ku rwego rwo kumva icyiza cyaturuka mu bantu n'ikiba abantu bashobora kuba bakora. Ahati ndashaka kuvuga za narratives ebyiri ku bavuga u Rwanda. Murumva rero ko amahanga uko avuga u Rwanda muri iki gihe ari ibintu bimubabaje. Yahise rwose nyuma yo kumwenyura avuga ati muri 200 mwanyuze muri za guverinoma zinyuranye n'abafasha banyu. Ati rwose ati ibi bintu ati abagira kuri 200 banyuze muri za guverinoma, ati ni ibintu binejeje, ati kuko nyine ati turabikesha iyi Unity Club, ati naho ubundi mba ndi kumwe n'abakeya gusa rero naho yatangiye yego ndaza kubigeraho nabyo yatangiye abanenga ngo harimo abavuye muri guverinoma batishimye, ngo iyo bari hirya ngo barabivuga ko batishimye ngo bikamugeraho nabyo ndaza kubigeraho. Nubwo yatangiye avuga ngo arishimye ariko yarabakiriye cyane, turaza kubiganiraho. Ubundi yatangiye ati muri ino rero ati twatangiye muri za destruction, ati ibintu byarasenyutse, ati turubaka, ati kandi urugendo rwo kubaka rurakomeje. Ati nubwo hari zo za narratives ku Rwanda bavuga u Rwanda uko rutari, ariko twebwe tukomeje inzira yacu, niko nyine bakunze no kuvuga, ariko byagezeho bikabayobera bakatongana bagatukana, zo za narratives zikabakorgoshora. Ati muri iyi si rwose iri very complex. Ati abantu bavuga ubwisanzure, umudendezo, ati na rimwe ugasanga birasa nko gukora mbese no kubwira ko abantu bagomba gukora ibyo biboneye byose. Atari ko se amaherezo y'ibyo ngibyo ati yaba yahe? Ati amamiliyoni y'abantu baretse buri wese agatekereza uko ashatse, agakora uko ashatse, uko yishakiye, ati amaherezo rwose yaba yahe? Ati aha niho ibintu bibera insobe, bibera complex. Ati rero ati outcome, ati mu by'ukuri resulta y'ibyo bintu yagombye kwibazwaho ku bintu nk'ibyo.
aha Jonathan ngira ngo urumva ko avuga yuko kureka abantu bakisanzura bagatanga ibitekerezo byabo, ibyo bintu ari akajagari. Nibyo avuga nyine ko abavuga ko nta espace ya débat ihari, ari abantu nyine bashaka akajagari, babuze ukubaka nyine n'iterambere. Akavuga ati hariho za stories ebyiri mu Rwanda, ati hariho abantu batekereza ku buryo nk'ubwo ngubwo, atera ko amaherezo bagombye kwibaza yuko hariho u Rwanda umutungo rusange, hagomba kubakwa stability. Mu yandi magambo, ahantu hari ukwisanzura, aho umuntu ashobora kuvuga icyo atekereza n'ibintu bituma hatabaho stability. Agaruka rero kuri Unity Club, akabashimagiza nanone, akavuga ko abagera kuri 200 bateraniye aho ngaho, ariko akabacyurira ati hariho abavuye muri guverinoma bagenda batishimye, bakabivuga bikangeraho, ati niyo baje muri Unity Club baba batishimye, ati nkaho bari barizanye muri cabinet. Ati mbese ati mbabaza, ati mbere uza muri cabinet uba wari isanzwemo, ati ni gute wababara iyo ivuyemo? Jonathan aho rero umuntu akibaza ko yabaye perezida yarigeze kumuha ku buryo yabacyura byo ngibyo. Akomeza nyine ashima iyo Unity Club ngo ikomeza kugira abo bose abanyamuryango, abatishimye abishimye n'abatishimye, ngo kimwe nabo bashakanye, ngo bityo amaganya yabo akagabanuka. Noneho yagera ahantu muri iryo jambo hashize nk'iminota 25 hafi aho, muri iryo jambo ry'iminota irenze 50, akambije agahanga ati mureke mbabwire, ati gihe natangiye tweeting muri za 2009-2010, ati hari umuzungu hano European, ati iyo mvuze ko hari umuzungu bisobanura ko yari umuzungu mu by'ukuri usanzwe utari credible. Ati twakomeje kujya impaka, ati rimwe yanyandikiye kuri Twitter ndamusubiza, dukomeza kujya impaka, nyandikira musubiza, ati mubwira ko u Rwanda ariho avuga atari rwo, ati kandi ko na Kagame ariho avuga atari we. Atari ko amaherezo uwo muzungu yaje kuvuga ati Kagame rwose ntabwo yihanganira ukunenga, birazwi. Kagame ibyo bintu ngo byaramuriye cyane, aravuga ati wowe ati nahubwo niwe utihanganira kunengwa, kuko nguha inkingo za facts ntuzumve. Mu yandi magambo rero urumva ko kutazumva ko uwo muzungu nyine ari ikibazo. Gusa rero uwo muzungu so waravuze ko Kagame atihanganira umunenga, kuko niko bimeza, arabafunga arabica. Uwo muzungu we kuvuga ngo niwe utihangana nta facts, kuko avuga ngo za facts nta facts. Yavuga ko umuzungu hari abantu yishe batavuga rumwe, cyangwa yafunze, cyangwa se yatoteje ku bundi buryo. Aza kugera ku banyafurika bagenzi, aravuga ngo abazungu mu by'uko asa n'uvuga ko ngo abazungu aribo baborora nyine, kuko ngo usanga abandi banyafurika babumvira, ngo upfa kubura umuzungu gusa, nko kuvuga nyine ati giye ati abazungu mbafata nk'abandi. Kandi Jonathan uzi ukuntu ajya no kwigisha mu mashuri abanza yabo nyine, kugira ngo ibyitwe ko yigishije abazungu yabiranzeho, niko tuvuga mu Gifaransa, mu Kinyarwanda yabiranzeho mu yandi magambo, ariko abari havuga nyine ko ibintu by'abazungu batamukanga. Jonathan wagira icyo uvuga aho ngaho mbere yo kugira ngo dukomeze? Ahubwo abatinya kubi kuko iyo urebye muri iriya jambo ukuntu yari yakanuye amaso n'uburyo yahumekaga insigane, ikikwereka ko kandi birakurikira iminsi amaze yirukanka muri bino bihugu. Yavuye hano mu Bwongereza havanye ubusa, ajya muri Amerika, ngira ngo naho ubwo yahavanye ubusa, arongera agaruka ahangaha, abana bamuha utuntu tw'udukombe ngo twishimye nuko wareba rero ukuntu umutima uba uri mu gicu. None se niba atabatinya abirukankira mu iki, cyangwa abahumeka insigane kubera iki? Avuga ngo abazungu bamubwiye gutya, amavuta y'indege ahora atwika bajya he? Izo ndege se ahubwo yari yakora iki?
ko ibyo byose yabikuye mu maboko yabo, ntabwo yabikuye mu mitsi ye, yabikuye mu maboko yabo no mu maraso y'abanyarwanda. Ariko ariyemera gusa. Ni ukuvuga ngo burya iyo umuntu ari umunyabwoba buri gihe akoresha imvugo zo kwiyemera, zo gukangata, akubwira ati wangira ute, kandi areba uri igihangange imbere ye ushobora no kumuhuha akagwa. Ariko kubera iyo ni imvugo y'ubwoba, binagaragara no muri fesi ye, bagira ngo igiye kwereka ubwoba buri muri we mu mutima w'imbere. Wakomeza Joseph. Iminota iriho iragenda, reka dushabuke tuvuge. Hari byinshi yavuze, ni amagambo anyura hirya no hino, mu by'ukuri ntabwo twabizamo, wenda umuntu azagenda azana kamwe kamwe. Uyu munsi twashatse kwibanda gusa kuri icyo kibazo cy'abazungu, ibyo bamuvugaho bitamushimishije na gatoya, by'umwihariko ku matora. Kuri aya matora nyine aherutse kubona 98%, yabujije abacaranje bose bashobokaga kuba bamwegera, ayakora uko ashatse nyine, yiha n'amanota ashatse, yatumye aba iciro ry'umugani. Ubu yabaye urw'amenyo. Biramubabaje rero, biramubabaje, ariko ntekereza ko kumuha urw'amenyo atari cyo kimubaje cyane kurusha wenda ibindi ariho akorerwa, nko kwimwa imfashanyo n'inguzanyo ndetse hirya no hino, kuko nibyo bintu bikunze kumurakaza kurusha n'ayo magambo. Reka rero dufate amagambo makeya cyane muri kino kinyamakuru cya DMI cya Rushyashya, Rutindi Rushyashya. Niho umuntu yakura wenda byihuta ayo magambo yavuze. Iyo nama ngo yagiriwe yo kugira ngo abe yava ku perezida, noneho abivaho ibyanyura rureshwa, ashyireho washaka amutegekeremo, noneho azabagaruka. Iyo nama ngo barayimugiriye abazungu nyine b'inshuti, ndetse n'aboherejwe n'izo nshuti, abazungu nanone, cyangwa se ngo banoherejwe na za guverinoma, nubwo atavuga izo arizo. Inshuti ze z'abazungu n'amaguverinoma nyine baje kumugira inama. Reka twumve uko iyi Rutindi Rushyashya bivuga. Mu nyandiko yayo yo ku itariki ya 29, ni ukuvuga ejo, igira iti Kagame yasobanuye uburyo yagiriwe inama yo kuyobora nka Putin w'Urusiya. Nibutse ko iyo disikuru Kagame yabivuga mu Cyongereza, byasobanuye ko Rushyashya yasobanuye kimwe n'ibindi binyamakuru birumvikana byashyize ayo magambo yo mu Kinyarwanda, kuko disikuru yo mu Cyongereza Jonathan tubyibutse abwira abanyarwanda, abwira muri Unity Club, ariko ijambo ry'umukuru w'igihugu ubundi baribwirwa, kabone nubwo aba yarivugiye mu kintu nk'icyo ngicyo, ubundi ijambo abaribwira abanyarwanda. Kandi nabo ngabo ni abantu bakomeye bahagarariye abanyarwanda, n'ubu ndetse mu mirimo inyuranye barabahagarariye. Ni umuntu yavuga ko ari abakozi bo mu rwego rwo hejuru, nabo batakiri ba minisitiri, bamwe bari mu zindi nzego zikomeye. Bityo rero urumva ko yaba agomba kubabwira mu Kinyarwanda, ururimi abanyarwanda bumva, ariko rero ababwira mu Cyongereza, ijambo riri mu Cyongereza, kandi ngo abazungu ngo ntibamukanga. Kuki yavuze muri icyo Cyongereza Jonathan? Duheraho ngaho. Kuvuga mu Cyongereza no kwihesha agaciro, ubwira abanyarwanda bari aho ngaho, ndetse uri itangazamakuru ry'abanyarwanda, ubwiriya mu by'ukuri u Rwanda rwose. Urumva ukuntu byagenze mu Cyongereza. Reka nako nagira ngo yakomeza kugira ngo iminota itadacika. Nadushiranye ahubwo. Kagame ngo yasobanuye uburyo yagiriwe inama yo kuyobora nka Putin w'Uburusiya. Inyandiko yatangiye igira iti umukuru w'igihugu aravuga uburyo yagiriwe inama yo kuva ku butegetsi agakomeza gufasha uwamusimbuye, ariko nyuma akazongera kuba perezida. Ati umukuru w'igihugu yabitangarije mu muhango wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 21 y'umuryango Unity Club Intwararumuri. Ati yasobanuye uburyo hari abazungu bigeze kumubwira ko akwiye kuva ku butegetsi akaba undi muntu, ariko ngo hashira igihe akazongera akaba perezida. Aho ngo bamubwiraga ko akwiye kubikora nk'uko perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yabikoze. Abo bazungu ngo bamugiriye inama igira iti ese ntiwava ku butegetsi ugaha undi muntu akayobora,
ariko ukazajya uba ari wowe uyobora ariko utagaragara, ati hashira igihe ukazagaruka ukongera ukayobora. Perezida Kagame avuga ko yahise abwira abo bazungu ngo iyo nama arayakiriye, ahita ababaza ngo niba nta yindi nama ya kabiri bamugira, ngo banamuhaye amazina ya bamwe mu bayobozi bagakwiye kumusimbura, ariko ngo akazajya abaha amabwiriza y'ibyo bakora nyuma akazongera kugaruka ku butegetsi. Nyuma yo kumva iyo nama yagiriwe, Perezida Kagame yarababajije ati yababajije niba nta yindi nama ya gatatu bamuha ntibagira iyo bamugira. Yagize ati narababwiye nti mwampaye amahitamo abiri, murambwira kugira uwo nigana, mukanambwira ngo nshigaje ngo nishakire unsimbura, noneho njye muha amabwiriza agomba kugenderaho, kandi mwe murabyemera, kandi mwebwe muvuga ko muri abambere muri demokarasi, kandi ari namwe muyitwigisha. Demokarasi ni uko muyikora, noneho mukaba ari mwe munampitiramo abazansimbura. Ese nuko iwanyu mukora muri demokarasi? Iyo niyo demokarasi mushaka kutwigisha? Inyandiko irakomeza igihe itereka nyirangize, si ndende cyane ariko ni ndende, reka ndebe utundi navuga. Perezida Kagame avuga ko abazungu badatekereza ku Rwanda, ahubwo batekereza ku bayobozi barwo gusa bagamije uburyo babakoresha uko bishakiye. Ati ntabwo ari igihugu nk'u Rwanda, ntabwo ari abanyarwanda bakubwira demokarasi, bakakubwira uburenganzira bwa muntu, bakakubwira iki, ariko ntabwo bajya batekereza abaturage. Ibyo nibyo bakora mu by'ukuri, batekereza inyungu zabo gusa, inyungu bakura mu gukoresha abayobozi b'ibihugu. Uko niko kuri guhari, nta kindi kitari icyo. Avuga ku matora, Perezida Kagame yavuze ko ibyabaye ari abanyarwanda babikoze, aho ngo nta n'undi ukwiye kubagira inama y'icyo bagakwiye gukora. Yanavuze ku muryango Human Rights Watch uharanira uburenganzira bwa muntu urushinja u Rwanda kutubahiriza uburenganzira bw'abantu, avuga ko ubwe yubahiriza uburenganzira kurusha abo babyitirira. Yagize ati nubahiriza uburenganzira bwa muntu kurusha ibyo wowe ukora byo kwirirwa uvuga gusa. Nashyize ubuzima bwanjye mu kaga nuko naharaniraga uburenganzira bwanjye, kubera n'uburenganzira bw'abanyarwanda. Ntabwo nitaye kuri abo birirwa bavuga gusa. Abo birirwa bavuga ko barengera uburenganzira bwa muntu ni nabo bavanye ingabo zabo hano mu gihugu igihe jenoside yakorewe abatutsi yakorwaga. Ati ikinyamakuru gikomeza kivuga kiti, yavuze ati, yongeyeho ati none bakavuga ngo baharanira uburenganzira bwa muntu, bakaba ari bo bavuga demokarasi, bavuga ibyo byose bidafite agaciro. Bakuye ingabo hano kandi njyewe nari ndi hano ndi kurwana, none bari kwandika ngo Kagame abangamira uburenganzira bwa muntu, ngo ndi umunyagitugu. Abanyarwanda mwabayobozi mwe muzabaza abaturage, iyo baba batari bo bansabye kubayobora nari kujya iwanjye. Ubu noneho mfite iwacu ni mu Rwanda, twarabiharaniye. Urumva Jonathan? Hello Jonathan. Ndakumva neza Joseph. Reka nkomeze gato turangize, ndumva ngiye kwirangiza. Avuga ko afite umutimanama ndetse n'uburenganzira bwo kurwanya uwo ari we wese, ngo abashobora kugira umuntu n'umwe, ngo ko adashobora kugira umuntu n'umwe yihanganira wahirahira kumukora mu jisho. Perezida Kagame kandi yanasobanuye ko mu bateguye jenoside ba mbere ari abanyamahanga babeshya ngo barigisha uburenganzira bwa muntu. Avuga ko ari nabo bakoresha itangazamakuru mpuzamahanga kugira ngo bandike ibinyoma ku Rwanda. Yagize ati nta na rimwe uzigera ubona bandika inkuru zivuga uburyo u Rwanda rwatereranywe na Loni ndetse n'ibindi bihugu byigisha abantu uburenganzira bwa muntu. Ntabwo bashobora kubyandika. Ni njyewe bandika ko abahigwaga ari bo babaye abicanyi.
avuga ko ari imbaraga z'abanyarwanda zakuye igihugu mu icuraburindi aho ngo ntacyo abo banyamahanga bigeze bakora ngo babe bakura mu kaga rwari rurimo. Umukuru w'igihugu yanavuze ko ubwo yageraga mu Rwanda mu 1990 yasanze abanyarwanda bahabwa ibyo kurya n'ishami rya Loni rishinzwe ibiribwa ndetse na USAID. Avuga ko icyo gihe ubuhinzi butahabwaga agaciro. Yasobanuye ko muri 2007 ari bwo ubuhinzi bwinjiye mu rwego ruteza imbere igihugu, kuzamura urwego rw'ubuhinzi abanyamahanga babyise gukoresha igitugu. Ngo kuzamura urwego rw'ubuhinzi abanyamahanga babyise gukoresha igitugu. Ubumwe bw'abanyarwanda aho bugeze ngo naho kwishimira, aho ngo umuntu yiryamira iwe ntihagire uza kumukomangira amubaza ubwoko bwe, bitandukanye no mu myaka yashize aho ubwo babazaga ubwoko bahitaga banamujyana bakamwica. Avuga ko ibyo byakorwaga ku manywa y'ihangu ndetse ubikoze ntabikurikiranweho n'amategeko. Mu mbwirwaruhame zitandukanye Perezida Kagame akunze kugaragaza, ubwo ni ikinyamakuru gikomeza ko ikisoza kimwogeza, Kagame akunze kugaragaza ko abanyarwanda ndetse n'abanyafurika muri rusange bakwiye gukora ibibabereye, bagahirahira ko umugabane wabo watera imbere aho guhanga amaso ku banyamahanga batabifuriza icyiza na gatoya. Ngiyo Rushyashya ko yabivuze muri ayo magambo, ariko ni nako iyo disikuru iteye. Wumvise ko hari nagira akavuga ko nyine ubuhinzi bwahawe agaciro muri 2007, ko mbere nyine ngo ubuhinzi ngo batungwaga na USAID ndetse n'ishami rya Loni rishinzwe ibiribwa ndetse n'ishami rya Loni rishinzwe ibiribwa bita PAM, World Food Program. Jonathan, hari igihe abanyarwanda bigeze basonza nk'uko bimeze ubu ngubu, duhere no kuri ibyo ngibyo amatora tuyakurikizeho. Urakoze muri Joseph. Ntabwo ntinda ku bintu bya Kagame yivugira ibyo ashatse, kuko yivugira ibyo ashatse mu by'ukuri, yewe no mu gihe cy'intambara no mu gihe cya jenoside ibyo kurya ntibyari bibuze. Icyari kibuze ni amahoro, kuko abantu baricwaga. Ariko ntabwo njye nk'umuntu wavukiye mu Rwanda nkakurira, ntabwo higeze haba inzara nk'iy'abanyarwanda bafite ubu ngubu, cyangwa se abanyarwanda babuzwa guhinga nk'ibikorwa mu gihugu ubu ngubu, n'ibyo babashije guhinga bakababuza kubisarura ngo babirye, bakabategeka uko bazabisarura. Nta na rimwe rwose ibyo byigeze bibaho, byo ni ikinyoma. Kandi we azi ko u Rwanda rwatangiriye kuri we, aho yiciye abantu agafata igihugu. Aho we niho yumva ko igihugu cy'u Rwanda cyatangiriye. Mu by'ukuri niyo myumvire ya Kagame nayo mitekerereze ye. Ikindi abo bazungu arabatuka kuko bamufashije gufata ubutegetsi, none arabona bamugeze kure, kuko aragira ati bansabye kuvaho ndabyanga. Bageze naho bambwira bati noneho emera wibere nka Putine, uveho noneho ushyireho umuntu uzategekera inyuma. Ariko hari aho yarebye kure, kuko baramubeshyaga, bagira ngo babone uburyo avaho, noneho ya imunite ya perezida bayimukureho bamufate. Hariya rero n'ubushijeho gituma batari banamufata ubu ngubu niyo imunite y'uko ari perezida, ubwo budahangara. Maze rero ibyo avuga byose mu by'ukuri ni ibinyoma gusa, ni ibintu abanyarwanda bamenyereye mu mvugo ze z'inyandagazi, zirimo ikinyabupfura gikeya, zirimo kutagira uwo yubaha, zirimo n'aba bayobozi ababwira nabi ngo harimo ariko ibibazo wumva ukuntu agira n'amatiku n'ubujajwa nk'ubw'abagore nabo b'injajwa nyine, aho avuga ko ngo abo bayobozi bavuye mu myanya y'ubuyobozi, ngo bavuye muri kabineti, ngo ubu ngo bakaba ngo bafite umubabaro, ngo kubera ko bavuyemo, ngo nk'aho bumvaga ko bagomba kuzasazira muri ubwo buyobozi. Hanyuma noneho we byamugeraho akumva ko agomba kuzasazira ku mwanya wo kuba perezida, nk'aho nyine ari bya bindi by'abami bavugaga ngo bavuka n'imbuto. Ibi byose rero ubishyize hamwe
ni uguhuzagurika mu kinyoma no kuba umutima we udatekanye kubera ibyabo bazungu bamuhagaze hejuru, nibo bamwubatse, nibo bamushyize aho ari, none nibo bamukuyeho amaboko, arabona bagomba bashaka kumukura. niwe wanamukije inkiko zagomba kuba zaramufunze, bamukijije n'ubukene n'inzara yazanye yari afite. u Rwanda yajemo yaje rufite mu iki ko nta kintu yagiraga ko byose bivanye. Ikinababaje nuko n'iyo nzara yananiwe kuyishira buriya ngo akabaye twende n'ikoga, nayo niyo mpamvu ubona ahorana umururumba, aba ari mu nyanya, mu makara, mu bigori, mu bintu byose, ugasanga nta kintu na kimwe abanyarwanda cyangwa abaturage bagiraho uruhare ngo bahumeke. ni ukubera iyo nzara yamuteye umururumba udashira mu buzima bwe kuva ari umwana, n'ubu aho yabonye ibintu byose, afite indege, afite igihugu cyose, arica uwo abonye, uwo yikanze arica. nibyo bibazo afite, ni uwo mururumba n'iyo nzara yongera akanya nari gushyiraho clip y'aho DMI nk'uko Ruzibiza bivuga. DMI yaje yica ikora igikorwa cyo kwiba no kwica, igikorwa cyari kiyobowe na Kayumba n'inkoramutima ze zirimo Baroza Kabuye, bariya ba Major Tayomba, ba Rusagara n'abandi nk'abo ngabo. ngira ngo iyo clip urayibuka Jonathan, nta mwanya tufite uyu munsi wo kuyishyiraho. ndayibuka neza. ibyo ni ibintu tuzagarukaho kuko si we wenyine afite tuzabigarukaho kuko bicanyi bose nyine bari bagiye kubeshya, kuko niwe wari umukuru w'ibyo byose, niwe wari umukuru wa DMI, niwe wari umukuru w'abo bicanyi n'abo bajura. ibyo rero byose birahura, ni nabyo bibazo ubona dufite muri opozisiyo. nibyo bibazo bikomeye, ni ishami rya DMI rikorera muri opozisiyo, nibyo bibazo bihari. ngira ngo twakomeza ku ngingo ya kabiri kugira ngo reka dutangire ino ngingo ya kabiri nyine, aho umuntu twahoranye muri RNC Ali Abdul Karim usigaye ari umuvugizi, ari ushinzwe communication nyine muri iryo shyaka RNC ishaje, RNC DMI, aho nyine ejo bundi baretse kuvuga ko noneho nta gikuba cyacitse nyuma y'iriya hemorrhage, iriya bleeding, ririya virirana mu by'ukuri ry'urushunzi ryabaye muri no minsi, ngo abantu baramubwiye bati rwose gira icyo uvuga, ageza aho we na bagenzi be bumva agomba gusohora itangazo. Reka rero twumve iyo minota 16 y'ijambo Ali Abdul Karim yavuze ejo mu izina rya RNC ishaje. Reka turyumve. Ntarajya muri iri jambo nk'uko binsabye, mbasabe iminota nk'itatu cyangwa ine ngire icyo mvuga ku bintu bimaze igihe nk'icyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri, ariko kuri twebwe byari bimaze igihe kirekiremo gatoya biri mu ihuriro, kuko mfite inshingano nk'ushinzwe itangazamakuru, kubwira abanyarwanda ariko cyane cyane abayoboke b'ihuriro ku bintu bimwe biba binyuranyuraho ku maradiyo bishobora kuba bibaza ni ibiki. So Bwana Nsenga, ndagusaba ubanza umpeho nk'iminota 3 cyangwa niba myinshi cyane ine, ariko ndumva itari bugere ngeze ubutumwa. Urakoze cyane Bwana Nsenga. So Bwana Nsenga, n'abadukurikira mwese, ariko cyane cyane abanyarwanda n'abayoboke b'ihuriro nyarwanda n'abagenzi bacu duhuriyeho mu mashyaka 5 kuko muyazi P5, nge nk'umwe mu bayobozi bakuru b'ihuriro nagira ngo ngire icyo mvuga ku bijyanye n'abagenzi bacu twari tumaranye imyaka itari mike duteza imbere imigabo n'imigambi y'ihuriro kugeza ejo bundi aho inzira zibyariye amahari bagahitamo guca mu yabo nzira. Iyo abantu mwari musanganywe mutandukanye birababaza cyane. Sinavuga ko natwe twishimiye kuba twaratakaje abayoboke nka bariya, byaba bivuze ko nta mutima tugira nk'abantu bari mu ihuriro.
cyangwa nk'abayobozi b'ihuriro cyangwa abayoboke b'ihuriro. So birababaje iyo muba mumaze igihe murimo kubaka ikintu, muri korana hamwe, mukora inshingano muba mwarihaye, bikageza igihe aho bamwe bumva bagomba gufata indi nzira. Ariko kuba tutarabashije kubagumana bivuze ko natwe nk'abayobozi b'ihuriro n'ihuriro ubwaryo biba bivuze yuko hari aho wenda hari utuntu duto tuba tutarabonye, cyangwa wenda nk'ibimenyetso cyangwa nk'ibikingo tugira ukuntu twaba twabyifatamo neza. Bikaba rero ari ikintu nk'ibi ndimo kubivuga, ariko mvuga nk'uko tubabaye gusa, ariko ni ibintu byo tugomba kwiga, kareba yiba wenda hashobora kuba harabaye nk'ikosa cyangwa hari nk'ibintu wenda byaba bitarabanogeye, dushobora kureba ukuntu twanoza. So niyo haba niyo cyaba ari gitoya, kugenda kwabo cyaba ari ikintu gito, ariko ni ikintu tugomba kwigiraho, kuko tuvuga yuko turi organization yiga, organization irimo gukura, organization igomba kubera buri munyarwanda. So stati z'ihuriro nyarwanda RNC zemeza ko kwinjira mu ihuriro kimwe no kurivamo ari ubushake n'uburenganzira bwa buri muyoboke. Ntawe duhatira kuriyoboka, nk'uko ntawe tunahatira kurigumamo. Gutitwabura kuvuga ikinyarwanda cyanjye kirakomeye kandi nanditse ikinyarwanda ngo ntaza kuza kubitranslatinga mu kizungu. ntitwabura kuvuga ko na mbere yo kwitandukanya natwe, abenshi bamaze iminsi batanga ibiganiro ku maradiyo bidafite aho bihuriye n'amahame n'indangagaciro y'ihuriro. Ababyumvise bagasigara bibaza ikibyihishe inyuma, uwo bakorera na gahunda bateza imbere abantu bikabashyira muri urwo rujijo. Muzi yuko hashize iminsi itari hasi y'ukwezi abenshi baza ku maradiyo agiye atandukanye batanga ibiganiro. Ibyo biganiro bigasiga abantu bamwe bibaza, ariko si biriya ni ibiki, bino bimeze bite, bino bigize bite. Ariko ni uburenganzira bwabo, nk'uko tuvuga ntabwo ihuriro ari gereza, kandi ntabwo twabuza umuntu gutanga opinion ye. niyo politiki nshya dushaka, ariko nyine akenshi bisigaye bishyize urujijo mu bayoboke bagenzi babo no mu banyarwanda, bibaza abo bantu bari ku murongo umwe ko bafite amahame na stati n'imyitwarire bakabaye bitwaramo nk'abantu bari ku rugaga rumwe cyangwa ku rugendo rumwe cyangwa mu kintu bifatanyije hamwe. Ibyo rero imyitwarire mu minsi ishize cyane cyane ku maradiyo no ku bindi bintu no mu biganiro bagiraga n'abayoboke bagenzi bacu, wasanga bishyize urujijo mu bantu bamwe na bamwe. Kuri twebwe rero nk'ihuriro n'abayobozi b'ihuriro nta rwango, nta n'umujinya ye, nta n'inda y'umujinya twagira, nta n'ishyari tubafitiye. Turabifuriza ishya n'ihirwe mu nzira biyemeje, kuko ni bagenzi bacu nk'uko nataje mbivuga. Ikindi ni abanyarwanda, kandi tuzi yuko mu ndangagaciro zacu dushyira imbere yuko buri munyarwanda wese tugomba kumworohera, tugomba kumwifuriza neza, nubwo twaba hari ibitekerezo cyangwa uko ibintu tuba tubireba wenda nubwo tudasa nabyo, tugomba kubigira. Nicyo gitandukanya ihuriro
n'abo turimo n'abo duhanganye nabo, ubwo ndavuga leta y'agatsiko ka Kagame, ni nako tunavuga tuti iryo shingiro ryo kuvuga ngo turashaka guhindura politike nyarwanda muri rusange. Ni ibyo rero dushingira tuvuga tuti mbere na mbere no kubanza kubashimira uruhare baba baragize muri ibyo twakoranye, ariko tunabifuriza ibyiza mu byo biyemeje kujyamo. Iyo abantu binjira mu ihuriro, nta na hamwe mwumvise bishyira mu itangazamakuru. Iyo binjiramo ntumurumva umuntu avuga ati ngiye ninjiye mu ihuriro mu itangazamakuru, ariko noneho kurivamo byo nyanyagizwa hose sinakubwira. Harya ibyo biba bigamije iki? Iki ni ikibazo nshaka ngo abanyarwanda bibaze, n'abantu bose barimo kutwumva bibaze, biba bigamije iki iyo winjiye mu kintu ntibijye mu itangazamakuru, wajya kubivamo bikaba ikibazo, kandi uzi yuko nyine bitakabaye winjiramo bitarabaye ikibazo, n'amahame avuga ngo winjiramo uko ushaka ugashobora kuba wanavamo uko ushaka, kuko aba ari uburenganzira bwawe. Inkuru nziza ni uko inkuru nziza ku bayoboke b'ihuriro ni uko umubare w'abagana ihuriro ukomeje kurushaho kw'iyo uko bwije n'uko bukeye. Nta mpamvu n'imwe yo kugereranya n'umubare w'abarivamo. Isubiremo, inkuru nziza ni uko dufite benshi barimo kutugana, cyane cyane bashingiye ku byo barimo kubona turimo gukora nk'ihuriro, bashingiye kubona ukuntu tugumye mu kizungu bita steadfast, dufite na fortitude, ariko tunagira n'iki, tunereka imigabo n'imigambi buri gihe uko bigenda bigira. Turimo gukura kandi turimo turimo kugaragaza ibikenewe gushyiraho organization. Amagambo make, inkingi n'imisingi ya organization turimo kugenda tubishyira imbere. So abatugana babanje kwirinda ngo barebere ni benshi cyane, ariko of course agomba kubaho wenda badashobora wenda kwihanganira ko urugendo rugenda rurerure, nka bya bindi bavuga ngo bitinze bihanuza intwari. So nabyo birimo, ariko inkuru nziza ku bayoboke bacu ni uko abinjira ari benshi cyane, kandi aho bari abenshi barabizi, barabyumva. Iryo sezera ntirikagire uwo riraza ishinga, kuko ihuriro rihagaze neza kandi magabo. Ibyo ni ibigaragarira buri muntu wese. Gahunda ihuriro ryihaye murabibona, tubivugira no kuri radiyo. Hari n'ibyo tutavuga byinshi cyane kubera impamvu nyine zumvikana, ariko mu minsi uko igenda yiyongera niko abanyarwanda, abayoboke bacu bagenda bagaragara ibyo tuba twarakoze cyangwa tuba tutarababwiye mu gihe byabaga bikorwa. Ibintu byose abantu babimenya, ababishinzwe bamenyera mu gihe cyabyo. Nkaba nizera yuko niyo mpamvu mubona nyine nk'uko mbivuze abantu baguma bagana ihuriro ari benshi. Ntihazagire umuntu n'umwe witega yuko abayobozi b'ihuriro bazigera baterana amagambo na bariya bitandukanyije naryo, baba abagiye umwaka ushize, abaherutse kuvamo, yemwe n'undi wese waba abifite muri gahunda. Bifite umuco n'indangagaciro utubwira ngo guterana amagambo ntabwo bikemura ikibazo cyangwa bigira icyo byungura umuntu. So mu ihuriro rero ntazagire uzatega yuko abayobozi
bazajya guterana amagambo n'abatuvuyemo baba baragiye umwaka ushize baba abagiye ubu ngubu wenda n'abavuga yuko bazagenda imbere hazaza ntabwo tuzaterana amagambo ahubwo aya magambo mbabwiye niyo tuzagerageza no kubwira abantu. Bwana Nsenga n'abanyarwanda badukurikiye, impamvu natwaye umwanya kugira ngo mvuge aya magambo ni uko tugomba kuba responsive ku banyarwanda ariko n'abayoboke, kuko benshi bazaga batugana bavuga ngo ko ntacyo musobanura, ko ari ntacyo risobanura. Nkange rero umutangazamakuru nje kuri radiyo inshuro y'umunsi wa gatatu, nariho ku wa gatanu, nariho ku wa gatandatu, ariko nabwo abantu baguma bambaza ko waje kuri radiyo ko ari ntacyo bavuze. Bisaba yuko nganira n'abayobozi bagenzi banjye banyemerera yuko nagira icyo mvuga nk'uko mbyumva. Niyo mpamvu mbona nagerageje kwandika ibintu mu kinyarwanda ngo ntaza kubitranslatinga mu cyongereza nk'uko urimo kuvuza nk'uko kitabivuze mu cyongereza, bivuge nitonze bitaza kugira abo bibabaza. Bagenzi nta wundi muyobozi w'ihuriro uzaza kugira icyo abisobanuraho, kuko twirinda ikintu na kimwe cyatuma opposition ita umurongo wayo mukajya kurwana muri opposition, mukaba nk'isenene aho guhangana n'umwe mwiyemeje umuhangane nawe umereye n'abanyarwanda utoteza abanyarwanda. Abanyarwanda baca umugani uhabwirwa benshi akumva beneyo. Abanyarwanda bafite n'undi mugano uvuga ngo imfubyi yumvira mu rusaku. Mu gihe rero abantu baje bakababwira amagambo, baba abantu b'ihuriro, baba abandi bagenzi bacu, baba nka Kagame arimo kubwira abantu, umuntu akwiriye kwistepinga back agashishoza akavuga uyu nguyu ibyo arimo gukora ninde ubifitemo inyungu, ibi bigambo arimo kuvuga ninde ubifitemo inyungu. Abanyarwanda dufite ubwenge, tuzi ibyo turimo, ibyo tunyuzemo turabizi twese, aho dushagana n'aho twifuriza u Rwanda abenshi turahazi. So igikuru ni ukugira ngo abantu mwitoranyirizemo. Urakoze Bwana Nsenga kuba umpaye iminota kugira ngo ngire ibyo mvuga ibyo ngibyo. Abantu ntibagire ngo ntabwo tubireba, ntibagire ngo ntabwo tubitekerezaho, ariko nuko tugomba guha bagenzi bacu biyemeje gufata indi nzira kubifuriza ihirwe mu byo bagiyemo, mu byo biyemeje kujyamo, ariko tukanabaha n'inda ya bukuru nk'uko indangagaciro zacu n'ubundi mu muco turimo gushyira mu politiki nyarwanda ubitubwira. Iyo umuntu mutandukanye muri politiki cyangwa mu bitekerezo ntabwo aba abaye umwanzi, ahubwo wenda uba wifuza yuko yagenda nawe akongera kuri urwo rugamba rwo kuvanaho umuntu umereye n'abanyarwanda. Ikibazo ntabwo ari abagiye, ikibazo ni Kagame. Wenda Kagame ashobora kuba hari uburyo afitemo akaboko ke kugira ngo arebe yuko yabageraho. Ibyo ni ibindi by'abanyarwanda kwisesengura akareba, cyangwa akaba yakoresha abandi bantu kugira ngo bagereho. Ibyo ni iby'abanyarwanda, ntabwo tubizi, ariko twari dufite inshingano nk'ubuyobozi guhumuriza abayoboke, gusobanurira abanyarwanda kugira ngo urujijo ruhari cyangwa bibaza n'ibiki babyumve. Urakoze. Jonathan, ngira ngo wumvise iryo jambo yavuze ati minota 3 cyangwa ariko bibaye 16, ni hafi aho ngaho 16. Ijambo ni rya Jonathan. Wumvise umugenzi wacu uko avuze, ariko arangiza agerageza kuvuga ko nta gikuba cyacitse kandi yatangiye mu by'ukuri wumva yasozaga imitima nka Kagame. Ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph. Ibintu bya ari Abdulkarim Dike Janvier mwene muzehe birangora cyane, kuko ibintu avuga arabicurikanga wa mugani, ahubwo ni nka Kagame. Kugira ngo usobanukirwe neza n'ibintu avuga, ubishakemo n'icyo na message yashakaga gutanga, urakiyoberwa. Aratangira nawe asuhuza imitima, afite akababaro k'abagenda,
akarangiza avuga ko nta gikuba cyacitse. yego kandi noneho akavuga ngo abantu bakwiye kwisobanura ngo barebe ngo niba ngo ari ibigambo gusa. Akarangiza nanone agira ati arahavuga ngo Kagame ngo hari aho yaba afitemo n'ukuboko. Mu yandi magambo urumva arashaka gutsindagira ibyo bamaze iminsi bandika nyine ko aba bavuye muri RNC kuri za rugari ya MNDCDR ikorera muri RNC ko bakoreshwa na Kigali. Iyi mvugo rero ubundi ni imvugo ya DMI isanzwe. Urazi ko FPR DMI ikoresha iyo utandukanye na FPR bakugira igisambo, bakakugira umujenosideri, bakagushakira ibyaha. Iyo kwa Kayumba rero nayo iyo utandukanye nabo bavuga ko Kigali yaguhaye amafaranga, ngira ngo dutandukana nabo warabibonye badushushanya na Badani na Kagame n'amadolari mu bitugu. Amadolari yego none aba bavandimwe nabo batandukanye na none na DMA ya Kayumba muri RNC. Urumva ibyo bamaze iminsi bavuga byarabashegeshe, none batangiye kuvuga ko haba harimo ukuboko kwa Kagame ngo afite ibyo ashaka kubakoresha. Ikindi akagira ati ibi ni ibigambo, ngo wareba ngo muri ibyo bigambo inyungu waba ufitemo. Inyungu se waba ufite mu bigambo nk'ibi ngibi wumvise koko ni iyihe abanyarwanda bafitemo, cyane ko ari n'umunyabinyoma. Yes, ko kuba mu by'ukuri ikinyarwanda kimugora ntabwo ari we wenda n'ubuhunzi yabayemo, ariko nanemere ko adashoboye kukivuga, adashoboye no kucyandika, n'ababimwandikiye kubisoma byamugoye. Yibuze avuga ati ibintu banyandikiye birangoye kubivuga, reka mbivuge mu mvugo yanjye. Yibuze atange message mu mvugo ye, ariko kubera ko ni discours officiel bamwandikiye nabyo yabicurikanze. Kubera iki? Kubera ko muri discours yuzuyemo ibinyoma, kugira ngo ubashe kwishyira ku murongo ni ibintu bigoye cyane cyane, kuko iyo uhereye mu itangiriro ry'iri jambo rye ukazamo hagati no mu iherezo ryaryo biragenda byisubiranyamo. Aratangira aganya, aratangira ashimira abo bakoranye, aratangira avuga ko kugenda ari uburenganzira bwabo, ko RNC atari prison abantu bagomba kwinjiramo, bagiye kwa Kagame. Yarangiza akarangiza avuga nyine ko bagiye kwa Kagame. Yarangiza kandi akongera akavuga ngo ntabwo yumva impamvu ngo iyo baza muri RNC ntibajya kuri radiyo, ngo bayisohokamo ngo bakajya ku maradiyo kuvuga. None se kandi ko batanga uburenganzira bwo kuvuga ibyo umuntu atekereza, byo kukibiba ikibazo kugira ngo umuntu niba atandukanye nabo niba avuze bumva ko ari ikibazo. Nk'ibyo twari turimo byo kwa Kagame, nk'ibyo twari kumwe. Nese ubundi umuntu yaza muri RNC abazi ko aje mu bintu byiza, yageramo agasanga ni agahomamunwa, yasohokamo avuga ati nahuye n'ibintu by'agahomamunwa, ibyo ngibyo bwamubuza kubivuga gute? Kuko akizamo ntabwo aba yari yagahura nabyo, asohokamo avuga ibyo akuyemo nabyo. ngo bafite konsigne yo kutavuga. None se ninde wamubwiye kuvuga? Noneho ikindi cyo harya baje kuvuga nkatwe baradutsinda ntibanatuvuga, baje kuvugana natwe bavuga iki? Ko tuvugisha ukuri, ko nta kuri bavugisha, bababeshya ko ibyo tuvuga tuba tubifitiye igihamya, ndetse bimwe tukaba twanabyerekana, harimo n'ibyo tuterekana. Ikindi cyo twavuze biriho birigaragaza. Bo baza se bakavuga iki Jonathan? Ikindi cyo batabagiye kwa Kagame, eta majoro ya Kayumba ntitumaze iminsi tuvuga ko yibereye kwa Kagame. Ba Rwarinda Mike, ba Rubagumya Apollo, ba Nkubana Emmanuel, abo bose ntibari kwa Kagame ari bo nkanswa bandi bariho bahimbira nk'uko baduhimbiye. Jonathan, ijambo ryawe.
ntabwo ari abo gusa Joseph, ni benshi, harimo n'abandi ahubwo gusa ikibabaje ni uko FPRDMI ifite amafaranga ikagira n'intwaro zo kwica. RNCDMI nayo ifite ikinyoma gikomeye cyane cyo gusahura abanyarwanda b'impunzi bakagombye kuba barwana n'iyo leta ifite amafaranga, ifite n'imbunda ku gakanu kacu, ikayakoresha mu kinyoma no gukoresha abantu ba FPRDMI mu kumunga opposition parties ziri hano hanze zirwanya mu by'ukuri iriya leta ya FPRDMI. Icyo kinyoma kikazunguruka, reba uburyo kimaze gusenya amashyaka, none cyamaze kwinjira muri P5, isigaye ari P4, nayo ntiriho, nayo iracyakoresha ikinyoma cyo kubeshya ko bakiri P5. Urwo ruzurungutane rw'ibinyoma nibyo bituma mu by'ukuri abarwanya leta ya FPRDMI bigoye kugira ngo abanyarwanda bazashyire hamwe bayirwanye bivuye inyuma. Kubera iki? Kubera ko iyo DMI iri muri opposition hanze, yubatswe na RNC Kayumba n'ako gatsiko ke kabo batutsi b'abasirikare, biragoye cyane kuko imaze dutandukana. Ureba ntabwo harashira n'imyaka 2, hashize umwaka n'igice. Reba ibyakurikiyeho, reba akaduruvayo kari muri P5, reba akaduruvayo kari muri RNC. Mu bigaragara n'ubuyobozi bwa RNC ntabwo bubaho. Kubera iki? Kubera ko bwubatse mu kinyoma, bugendera mu kinyoma cya DMI, ibagusha mu mutego ku buryo ubu nabo basa nk'abantu bari muri koma. Ubuyobozi Joseph mvuga, ndagira ngo mvuge ku buyobozi bwo hejuru, uhereye kuri chairman, vice chairman, n'abamwungirije na secretary n'umubitsi, bose baguye muri koma. Hasigaye ari Abdul Karim, nyibutsa harya kandi kajya kitwa nde Epimac. Ngo abo nibo ba expert basigaye ari abavugizi ba Kayumba. Mu kinyoma bigaraguramo babeshya. None tuzabigarukaho dukoresha amagambo y'abariya basezeye muri Afurika y'Epfo. Ikindi cyo nta kuntu bavuga ngo abakadire bameze nkabo barimo batangiranye n'ihuriro, bakoze izina, bubatse amazina yabo, bubaka n'izina ry'ihuriro, barimo abo ba Sankara, barimo ngabo ba Pacifique. Abo ntiwavuga ngo baje ngo bavuyemo ngo haje abandi benshi. Abantu nk'abo iyo bavuyemo usaba kadire nk'abakomeye bakoze izina ry'ishyaka, bagakora n'amazina yabo ubwabo, uravuga ngo basimbuza abantu kuvamwo benshi. South Africa hafi y'ubuyobozi bwaho bwose yego bwavuye muri RNC. Hasigaye Kayumba na muramu we na bamwe mu begereye Kayumba. Nta n'abayoboke bakigira rwose ntacyo bakora. Aravuga ngo bafite abayoboke bahe muri Afurika y'Epfo, ntabwo bafite. Mu Bubiligi ntabwo. N'abandi baraza kuvamo benshi, uraza kubikurikira uzabibona. N'abandi baza kuvamo. Yego. Kubera ko bubakiye ku kinyoma, barababeshya kandi bababeshya iki kintu kidahari. Ikinyoma n'inda nini nibagiwe ko batwaye abantu amafaranga. Jonathan, ikinyoma n'inda nini nka kurya teruiriya tubyumva muri ya ndirimbo ya Cyprien Rugamba ivuga ati nda nini nyine igira gutya ikabeshya ngo dukore ibi ngibi byaze kitwaye ibintu byamara kuboneka ikitwarira. Niyo mikorere ya RNCDMI nk'uko FPDMI nayo kwimeze. Niwo wa muco mubi bavuga ngo bafite indangagaciro ntazo, ni indangagaciro z'impyisi. Ikindi cyo nk'uko twateruye tubivuga, twatinze cyane cyane ku matora n'ukuntu ateye ingorane Kagame, akaba nyine afite ingorane. Ariko ayo matora
anateye ingorane uko ateye ingorane FPDMI niko anaziteye RNCDMI, kuko RNCDMI mu izina rya P5 itakiriho bari barijeje abantu bose babaka amafaranga menshi, bamwe baranayatanze menshi rwose, barasenya bavuga ngo matora bazaburizamo. Jonathan agira ngo kakana ko takibagirwa ugiye cyo ukavugaho cyane. Wanumvise uriya umwe muri bariya bo muri South Africa mu kiganiro yatanze, ngira ngo hari kuri Radio Inyenyeri, aho asobanura ko atewe ikibazo n'abantu yazanye muri RNC n'amafaranga yabatse, icyo azababwira. Yego, abangaba ntibanaterwa izi ntumwa za Kayumba ariwe uyu ari Dike, ntanaterwa n'isoni byibuze ngo aze no kuri radio asabe byibuze n'abanyarwanda imbabazi z'ikinyoma bakoresheje, barabeshya. Niwe wisihingaga kuri radio avuga ngo uriya mwari Diane ngo nibo bamushyizeho, ngo ntabwo yagiyeho kubw'impanuka, ngo uribuka ko twanamwamagaye tuvuga ko barimo bamuteza akaga, bizamugiraho ingaruka kandi byaraje. Yego, nibyo byabaye, nibyo bibazo bikomeye ubu bihari. Ntabwo urabona eta majoro ya Kayumba yagiye i Kigali, ntacyo bigeze bavuga, n'ubu ntacyo bavuga, bararuciye bararumira. Abo nibo bagiye kubambisha uriya muryango, n'abandi bafatiwe mu gihugu nibo babambishije bari abantu bo muri FDU. Ubu ngubu ukaba ubona no muri FDU hari ikibazo naho ubwabo kiri aho ngaho, amaherezo kizagaragara kitavugwa. Nicyo kibazo kiri muri platform. Baratinya, n'ubu batinya kuvuga, bakandika P5 kandi ari P4. Ibyo rero mu by'ukuri mu bigaragara kandi bikwiye kwitabwaho n'abantu barwanya iriya leta ya FPRDMI, ni ukwita ku kuvugisha ukuri no kwerekana ibitagenda muri opposition, kuko opposition ntikwiye kubaho ibeshya, kuko ikwiye gushyira hamwe kugira ngo ibashe gutsinda ikinyoma, kuko nicyo turwana nacyo. Ntabwo no muri opposition wakubaka ikinyoma kandi ngo uzatsinde ikindi kinyoma. Ikinyoma ugitsindisha ukuri. Bakwiye kwiga kuvugisha ukuri, bakiga kuvugisha ukuri ku byatubayeho, ku mateka yacu, ku ruhare buri wese yagize muri ayo mateka, n'uburyo abanyarwanda bakwiye gushyira hamwe kugira ngo bazagere ku nzira yo mu buryo bwo kwiyunga no kuba bagira igihugu kitabamo kumena amaraso. Wenda wakomeza nawe Joseph. Nagira ngo dusoze dushigaje igihe gito cyane nk'uko twatangiye tuvuga kino kiganiro. Twaganiye ku gice cya gatatu cy'ikiganiro tumaze kuganiraho, ubu ni ku nshuro ya gatatu. Ikiganiro twahaye inyito P5 P4 mu muhengeri wa FPRDMI, mu muhengeri nako nakasubiremo P5 P4 mu muhengeri na FPRDMI ku gitutu gikomeye. Twabonye ukuntu P5 nyine iri mu muhengeri, aho bamwe bavuga ko ubwato bwamenetse, aho nabayivuyemo nko kuvuga ngo iyo ubwato nyine butangiye kurohama barame bagerageza kubuvamo. Tuzabigarukaho kuko tuzagaruka ku magambo yabo bwite bagiye batangaza kuri ayo maradiyo, bagiye banashyira mu nyandiko zabo, kandi bashimangira ibyo twanavuze mu by'ukuri, mbere yo kugira ngo dutandukane tuvuga nyine ko FPRDMI nako RNCDMI na MNDCD byari byarishe RNC. Bikaba bigaragarira buri wese ko mu by'ukuri ubu ngubu isa niyarangiye, ndetse ko na P5 nyine ubwayifite ibibazo, ariko cyane cyane ko niyo yabitana bifite bihambaye ngo habemo nk'ishyaka ryanavuyemo ejo bundi, mu gihe imwe mu nkingi zikomeye, imwe mu nkingi ya mwamba no kuvuga RNC ishaje, imerewe nabi cyane, imunzwe rwose ku buryo bugaragara bwose, ibita byose bitakara hirya no hino, ndetse na FDI nayo ibyayo wenda tuzabishakira umwanya. Ibyo byose bigaragaza ko iyo P5 na P4 isigaye itakiriho. Ikindi cyo ikinyoma kiracyariho,
ikinyoma kiracyariho cyo kubeshya ko ibintu ngo nta gikuba cyacitse, ubutakaje abakadire nk'abo ngabo bakajyana n'abayoboke batagira ingano, nk'uko nyine babigenje hashize umwaka umwe n'amezi tuvuyemo. Abamambure fondateur abashinze ihuriro banarikoreraga cyane, by'umwihariko barigaragayemo mu bikorwa bikomeye cyane ndashidikanywaho, 4 kuri 9, naho bagiye bakajya kubeshya ngo nta gikuba gicitse. Ariko nk'uko Jonathan wabivuze mu kanya, bikaba guhera icyo gihe ubuyobozi butagaragara, ubuyobozi bwaraguye muri koma, ndetse na Kayumba wibye amatora, ko byatangiye yiba amatora muri Afurika y'Epfo, kuko mu bishenye Afurika y'Epfo cyari igipande gikomeye cyane cya RNC mu bishenye Afurika y'Epfo, bamagana nyine Kayumba na Muramuwe Ntwari Frank ko bayogoje, bakoze udutsiko nka kuriya nyine tubivuga rwose, ko bakoze udutsiko ndetse bakabuza abantu bamwe bari populaire gutorwa, barimo ba Sankara n'abandi, bagenda bakwiza hirya no hino ko ngo ari abakozi ba Kigali. Iyo kampanye ikaba yakozwe muri 2013 hagamijwe gushyiraho inkoma amashyi, ariko rero ntabwo abantu bose babaye inkoma amashyi, benshi bagiye bavamo, ndetse n'ubwo baracyavamo, ndetse rero n'ahandi hari hasigaye cyane cyane ahandi hakomeye, kuko Afurika y'Epfo ni aho hantu hari hakomeye cyane, kimwe n'Ububiligi, hose nta kigenda, haradandabirana. Mu gihe rero reka nkwibutse muri uyu musozo, nibutse ko mu by'ukuri bariya bose bagiye twari twarabyeretse Kayumba, ndetse nagira ngo nibutse n'abatwumva mbabwire ko ibi bintu nari nanabivuganye na Bwana Condo, ndetse mbivugana na Jerome nayigize iki ku mikorere y'abasirikare b'abatutsi bahoze muri FPR, bari muri RNC, mbabwira ko bamwe muri bo bakorera Kigali, harimo na Micombero barimo bakorana ubu ngubu, ari nawe wenyine usigaye. Maybe bashobora kuba ubuyobozi bwabo bwaratinye kubera ko bwamaze kumenya Micombero imikorere ye, niwe usigaye wenyine mu hano hanze. Bigaragara ko misiyo ze yarazirangije, kuko yakoze akazi gakomeye ko gusenya FDU, gusenya RNC, none arimo mu bikorwa byo gusenya na P5, ndetse no mu bikorwa by'amanama yose bakora, kuko yose aba ari Kigali iyakurikirana. Aho rero wenda kuba byarahagaze nuko bamaze wenda kumenya Micombero barimo hagati, ko ari usigaye. Ikibazo ahubwo ni ukwibaza ngo ese amaherezo yabo ni ayahe? Micombero w'akazi ke yarakarangije kandi yagakoze neza, ubu ngubu yiyicariye aho ngaho. None se bo basigaye bahagaze he, bari kuki? Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri RNC ihagaze ku izina, ariko nta buyobozi buhari, n'abandi nabo bayoboza amaherezo nibagira ubutwari kugira ngo wenda basevinge legacy zabo bazasohokamo, kuko bari mu mazi abira. Kereka niba nabo wenda bazageza aho bakamanika amaboko wenda bakajya i Kigali. Nicyo ngicyo nasorezaho gusa, no kuburira abanyarwanda bari muri opposition kugira ngo bitonde cyane, kuko DMI ikorera muri opposition zimwe na zimwe hano hanze mu mashyaka, kandi bikaba bigoranye kugira ngo intego zabo bazazigereho bazisangiye na Kigali. Urakoze cyane Jonathan, cyari ikiganiro P5 P4 mu muhengeri na FPRDMI ku gitutu gikomeye, igice cya 3. Twatangiye tuvuga tuti ikinyoma iyo gifasha censure lift yihuta kigera aho kijya nyine cyihuse cyane, mu gihe ukuri kwa kwifatiye ingazi escalier, urugendo rugafata igihe, ariko amaherezo uko kuri kwaje buhoro, kwagiye gutondagira buhoro, kukagira iyo kujya kwemye. Ikinyoma cyo cyagezeho gifite isoni, kiwitse umutwe, kiriho gikonkoboka. Niko bimeze rero muri leta y'agatsiko ya FPRDMI, niko bimeze
kandi gatsiko k'ishami FPRDMI yashibutse ni ukuvuga RNCDMI. Ikiganiro rero tugishoreje hano nshuti mwari muduteze amatwi, mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera. Imana barinde, ijoro ryiza aho bwije